țărit. Mă rămțe ne zăpreț, da. La rămțe mă rămțe. La mă oră. La mă oră. Genovi, cum de îndivăț. O ia, ce nu agănă, cum băză mă cum? Da, nici eu cum băză, mă rugăm, meze mută, mă cură, bă, nu mă meze bătă. Ari. Ari bwa tibite umeze neza. Eh, no? Wabuja wabuja gakunde. Amakuru yabana urayafashe urayafasha bache. No mugora huko. Ya rero naba risaba. Ah, wikuye mwirushanwa rero ry'igikombe cy'amahoro byatunguye abantu cyane. Byatunguye abantu cyane gasogira muri season nziza cyane abantu bavuga batira komeye ku buryo ibuze kimwe yatwara ikindi. Jaje bite ayo ngira ngo reka mukinyikire cyo muri kare ngira ngo iri atangazo ryacu gasobanutse ni impamvu zitaduturutseho ndashaka nkubwire hari ikintu kimwe tugomba kugera iyo ikintu kidafite umurongo kigenga kikagengwa n'amaranga mutima y'abantu bihinduka kajagari urumva ndabyumva koko reka twumvikane twebwe twabonye mbere ko tuzakina igikombe cy'amahoro ndetse bikagaragara yuko tutazakina marusha imikino y'ijonjora yibanze iyo communication yabaye yabaye kuko twebwe twaviriyemo ubushize muri kimwe cya kane yes urabyumva neza mwari mufite coefficient rwose nziza yes twebwe twitegura tuvuga yuko tugomba gukina muri gutwera muri round kuri kimwe eh ari nako bimeze ejo sisi uko ayo ni amabwiriza ko amakipe 14 zitagomba gukina preliminary birangiye bumbaza uko byagenze ibintu biraza bihindura umurongo bihinduka isupu biba kaduruvayo bizamo amarangamutima iyo ukora ikintu kirimo n'abantu abantu benshi urimo nakura yishira ugomba kubiha umurongo abantu bakaza bakurikiza uwo murongo uyu munsi nabyo mbajije ngo wenda nzakine ku wa gatanu navuga nti simbishaka ariko federasiyo baravuze ati kompetitor baravuze ati gasogi muzakina ku wa gatanu na rutsiro muzakina ku wa gatanu na rwamagana muzakina ku wa gatanu dizo na kiyovu nibyo nyine ni umurongo ubundi nakihitiramo amasaha anyavantaje no munsi uko avantaje no munsi nkihitiramo nabitire nyitoranyiriza ibyo urabyumva ariko kuko ari ibintu bigomba bitajyana ku marangamutima yanjye ari umurongo byahawe bigomba gukurikizwa uyu munsi tukibaza igikombe cy'amahoro icyahindutse ni iki ni uko kugendera kuri santima ni ibintu by'ikubagaho gifite umurongo ngenderwaho ese uyu murongo tumaze imyaka nyagatatu kuva cyatangira dukurikiza uyu munsi ni gute ushobora kuza ukavuga ngo tugiye kubihindura ese yari inama ngishwa nama mbonye umuvugizi akaba n'umuyobozi ushinzwe amarushanwa Jire ntarimo mubona kuri telefone ariko numvise standiye nahoze numva Radio Rwanda yavuze ngo ngusibye shampiyona ngo andi marushanwa ngo bagishe inama abazayitabira iyo bwanyu ni Fabrice amarushanwa agomba kuba afite amategeko n'amabwiriza byanditswe bikurikizwa n'ushatse wese kuyitabira ibyo bigomba kuba ngira ngo nta n'aho byabaye ku isi byaba biri muri Ferwafa gusa aya nibyo uwateguye irushanwa yakabaye Kagame Cup ufite amategeko n'amabwirizwa azwi umubirizi se mwese ntabwo bayagenda bahageze ntabwo bayagenda bahageze wari bwumve bahamagaza inama y'imirenge ngo ize kwemeza uburyo Kagame Cup izakina oya oya wari bwumve se nasikoci ubwayo bajya guhamagaza bati niyewe na interesi korere ifite amategeko n'amabwiriza abigenga ari ibyo biba byarakozwe hari irushanwa rimaze imyaka nyagatece riracyari irushanwa ry'abantu bagomba kuganira uko bigenda riho ribaho rihoraho rwose ngaruka mwaka aho ngaho rwose ntabwo ndi bwemeranye na Jire rwose ashobora kuba ashaka kwidefanda ariko siko bimeze ariya ni faiblesse ni amakosa bagomba kwadimikinga bakabyubaha bizavuga ko bazaduhana tugeze ko bazaduhana batubwiye ingingo nabo batwereka amategeko agenga iryo rushanwa ikintu kidafite amategeko noneho kiba kaduruvaye buri muntu agifata uko ashaka nibyo nibazaga ko bari bababwiye ko mutazakina ukurikije coefficient mufite mutakina round ya mbere hazakina amakipe atanu a cumi n'imwe ubu bukaba byaba atanu bikaba byabaye cumi n'imwe ku rundi ruhande muvuze muti twebwe irushanwa twari twiteguye ni iri turabona mwarihinduye ni nabyo twagendeyeho mon frere ikintu ushaka kuyakubwira
kuri twebwe hari ikintu kimwe tugo iyo maze kuba bati noneho bibe kugenda gutangira mu ijonjora ubu twari bari kubivano bikabitege kuko ubu kipe yose ugomba gutangira hasi uko ari 16 uko ari 16 yose uko yiyandikishije yose ariko uyu munsi ukavuga ngo ariko ngo gutya ugasanga ni ibintu byateye impaka nyinshi numva umuntu waza icyo gitekereza ari umugabo wo muri empesa hazamo kugishyigishwa n'undi mumama umwe wo muri deze mu divizi y'abagore biraza bihinduka ngo tubitorere ubwabyo federasiyo yiyambuye competition yiyambuye authority ibyo nta demokarasi iba muri ibyo bintu bibaye gutyo byazahura ari akaduruvayo n'akavuyo oya nibyo ariko tugeza twebwe ubwo dutegereje ibyo bihano no kwa papa tuzagerayo ahubwo icyo dushyigikiye ni uko abantu bakora ibintu biciye mu murongo bakareka gufata ibintu twebwe ntabwo tuvuyemo kubera izindi mpamvu tuvuyemo kubera impamvu zaduturutseho zatewe n'ibintu kuba bidafite umurongo no guhindura umurongo ariko si ubundi baduhamagara iki muri izo nama bagiye bategura nk'uko bakora karandiriye ya shampiyona n'igikombe cy'amahoro bakayikora kuba bamaze kwiyandikisha banze uyu munsi wa none ntekereza ko igikombe cy'amahoro kidakwiye no gushyiraho kondisiyo kuba ngo umuntu acyiyandikishemo oya draw zo zibaho draw no hanze ariko icyo tuvuga ngiki izo draw ntabwo ukwiriye guhamagara kenisi kuko n'ubundi ni tekinoloji mubishyiremo nk'uko byagenwe nk'uko amategeko niyo ya mbere nibyo nibyo ariko n'ahandi ntibahamagara amakipe ngo aze si itegeko champions league hari igihe babikora ariko ntacyo babikora nubwo baba baje ni ukwatendinga gusa tendinga tukabona uburyo juggling machine irimo kubivanga ukamenya gusiza uzakira nazo ariko kuduhamagara ngo tubiganireho ku munsi wo gusohora karandiriye ni nko gutumira akaduruvayo mu nzu iwawe ubwo rero ndatekereza yuko aho turi kumwe iyo niyo standi yacu ntabwo twigeze twumva ko dusuzuguye irushanwa ariko natwe ntidukwiriye kwimika akajagari nibyo rwose hari abavuga yuko ari amahirwe twiyatse ariko ari amahirwe n'uburenganzira na ordre icyo umuntu akwiriye gushyira imbere ni iki of course ni order ni order ni imikorere myiza beta bibiliya itubwira yuko aho kugira ngo ujye mu muriro niba ijisho ryawe ry'uburyo rigiye kugushuka rikakujyana mu kigusha ibyiza ryavamo ugasigara ijisho rimwe ariko se perezida yari amahirwe yacu yo gutwara igikombe cy'amahoro tukazagikina bifite umurongo nibyo ariko umuntu yakwibaza si ugutinya Rayon Sports kubera ko iyi match ije mbere ya Rayon ariko uyu munsi wa none Rayon Sports ntabwo iri muri ibi ngibi twari turimo reka tureke gushakira ibibazo aho bitari iyo Rayon Sports nubwo twakirisha ikipe yacu ya gatatu ntiyayitsinda urayihaye ibyo ndabikubwiye nubwo twakinisha troisième equipe ya Gasogi Rayon Sports nabonye uko imeze uyu munsi ntabwo yatsinda Gasogi ikipe ya gatatu nubwo twakirisha iya gatatu ntabwo Rayon Sports uko imeze ntiyatsinda Gasogi eme ngira ngo arasubije kuko twabaye ati ntiyikirigite nashaka bareke ahubwo dukine make esheshatu zikurikiranya bacemo amasaha 20 Rayon Sports perezida esheshatu ziheruka tuzizi byagenze bite aravuga ariko esheshatu ziheruka zagenda nk'izaza ushaka kureba inkovu z'imiringa mu fure ariko yari Gasogi perezida ntabwo bikize n'ejo bundi uzaze uzatahurira aha nta kindi za ubonesha aze mwita mwiyandikishe narabubonye mu bugurupe bwanyu ngo urumva ngo duhanganye na Teri ngo n'umugabo witwa Eto ngo na Gasogi ngo na Kenisi ngo na Ferwafa ariko ku kigihe cyose mwigira nk'abana barize ariko se kutangiye gushaka impamvu kare perezida impamvu ngiye nkubwiye nguhaye isezerano banza ugende urokoke icyo uriho ubundi uze gukorere etanazi wabagana ngo urashaka shampiyona etanazi urayise eee cyane kugezeho vuba ndashaka umumbwiro eme ni indembe tuzakorera etanazi urabizi guhuhura niyo rwamagana rigiye gukora perezida ni uguhuhura twebwe rero Rayon Sports tuzayikorera etanazi rwamagana rigiye gukora etanazi avuze ngo iki ngo watinye rwamagana rigiye kuyikora ariko nyumvira umva ntukajye ushakisha aho bitari twebwe icyo tureba ni ukugira ngo ibintu byose bikorwe n'uyu munsi wa none
telefone baramutse bavuze yuko ibyo bakoze ari amakosa nuko bigoye bagashira ibintu ku murongo turi tayari gukina igikombe cy'amahoro okay asante sa umatye yaza mbere amasandiro 48 ya Lyon Sport twagitera na Lyon Sport tukayitera ikipe ya kabiri yanyu cyangwa ya gatatu yakora akazi Nabonye umutoza wa umutoza rwamagano remesha avuga ati gasogisina nayifuzaga pe ntababeshye uko yabwiye umuseke uvuze ati gasogisina yifuzaga ntababeshye ariko uko biri kose igikombe iyo muri mwirushanwa umuntu wese abagomba guhatana gatanga ibyiza ibyo acubuye byose twebe ntabwo niyo twari gutombora peri niyo twari gutombora kiyovu niyo twari gutombora police natandukanye byari kuba ari hari twari gukina uko twari gukina n'indi ariyo yose muri deuxième division kuko iyo amakipe yose ari mu gikombe abarimo ariko icyo dushaka ibintu bigire ordre ntidutange burya niyo mpamvu itegeko ritajya ritanga amahirwe yo kurijija kuki utuma abantu igihe cyose bagufata bagakumana ipiko jire ni umunyamategeko ariko s'il vous plait aho ngaho rwose ntabwo nemeranya nawe uzazana n'amategeko tuzuzuye ngo tuyaganireho tugiye gutangira kompetisiyo icyo gihe amategeko aba ahindutse akirishwa tuganire ku banyamahanga ntekereza yuko cyakagiye gifite umurongo gikinirwamo mwatumenyesheje mwese dufata nk'itegeko ndaho kuvuga ngo ugiye guha abantu amahirwe yo guhindura ibijyanye n'ibyifuzo by'imibiri yabo biragoye itegura Rutsiro rero naho Lyon Sport yo niyo match ikomeye cyane iyo niyo match ikomeye ushize izo zose twakinye ndakubwira ibya Lyon Sport Rutsiro irakomeye guhangana n'ikipe Lyon City perezida barayigwiriye muri faza ariko oya tugiye guhangana n'ikipe noneho se no kwigwirana kuko ko nzayikorera itanaze ariko wayikorera nk'ibyo ujya ukorera Kiyovu ko kuko kuri Kiyovu returu perezida asinye nabi kuri Kiyovu returu nuko wavugaga ariko se Kiyovu yaramutsinze ntabwo yamutsinze ariko ariko nayo niyo yitsinze mwishimira kunganya shaka oya aya ndi kuvuga match ya Gasogi na Kiyovu pana Lyon na Kiyovu kutayitsinze kandi aravuga kuri buze kubakosora ariko se sha ubwo uko uri murasetsa abafana urwana n'iki wakwitunze ko urugutegereje rubara uru sibi aho ruri burare sibi aho ruzarara reka nkubwire ugatwenge ndakwibutse muri faza rero rwose ugatwenge ugatwenge niko kabi reka nkubwire kare reka mbikubwire iyi Lyon Sport iyi tugomba gusaba abafana bacu imbabazi kubera twakinye nabi mukayitsinda bike iyi Lyon Sport ikina ntitere no mu izamu iyi Lyon Sport iyi ngiyi ya Eme ireshwa na Eme nzagukosora ubambwire ko imigambi yose barimo yose myiza wayimenye aho se batangiye kukugira aho batarakina nape nyine niho kwereka ko ari aho amanota ane ubwo bihaye kunganya na Aperi bagatsinda Gasogi ngo ko batsinda Gasogi ariko ibyo babwire ubibasobanurire ni nko kujya guhekenya urutare urwita secret barahiye ibyo babyumve babyitegure banabyitegure ikindi cya kabiri impaka zigomba gushira urakoze cyane perezida kandi batazahohotera umutoza kuko siwe wazanye uruvumbu nawe ugiye kuba nka perezida wa APR ugiye kumusabira kutirukanwa ndabasabye njyewe nsabiye umutoza bamuha amahoro kuko ntacyo bamuhaye ntacyo bamuhaye ngo akibimbe ni nka byari nibyo gusaba umuntu ukagenda ukamuzanira imbwija warenze ukamubwira ngo nakugaburira inyama ntibishoboka yarura inyama wamusigiye intoryi intoryi imbwija abantu banga ukuri cyane cyane abareye ariko nibo baza muri konsantere kuri aperi ndanabifuriza urugendo batazakwitwaza nabonye bahagurutse bajya ubutare batanitwaza muri kerisi bakoroza mu mutwe ntibambabariye ntibagenda amahoro barabeshya nanjye reka njye ku runtegereje rwa Rutsiro ubundi tuzahuriramo hagati oke urakoze cyane mbona no kwihera ubutumwa mapuwa ntabwo tumwemera Kare wari umuhanga
usanga bakina na Kiyovu. Ntiwabonye se akurikira ajya muri tire na Rwanda. Yagiye muri toilet. Ntanyobye ntanyobye singenera. Yagiye mu bwiherero. Umubwire muti. Ndamurinzo zunguzi nta. Yari yakuye kuri gorira ariko. Nani yuzunguza? Cyane rwose. Kuri gorira rwose ngo yaragufite wese. Afu na mugongo president ntakakuyoje. Kandi akandi kantu ushaka kubwira yeme. Yaboneka ari mwitonde. Buriya nubona imbwa yagiye guhiga inzovu. Uzamenye ko ifite ikibazo. Ndashoje. President imbwa ninde inzovu ninde? Nta jambo mvuze. Bose nagira usigara za murama za hirya za kinyana musenyi hose nagira usigara n'ubuntu kwinjira cyane tunitoze danse tuzakora turi mu kunyukari mwitegure rero mwitegure ko abanyabugesera bakunda umupira bazuzura mwitegure neza ko muzabinjiza nibaze rwose bazaza pe dusaba wenda kubajyana muri lounge. Oya oya. Ariko kuri amacha byo tuzaturabibona. Amacha biremewe. Nta n'igiceri cy'icumi. Of course ubwo bazana abafana ntimwabengereza ubuntu ngo bafane rutse. Oya, ubunze ko ndundi arabavandimwe ba hafi. Twabanye muri COVID tukove ubusuruba n'iki batwibye. Ariko ubundi barabizi kuri umunyabugesera. Bazabimenya. Bazegere rukumbuze hari abamubaza. Sawa. Arakoze cyane. Gutya ni sawa. Urumva niba atekereje ko Rutsiro ku match yabera ubuntu. Mbere yo kwitegura kuri match ya Rayon Sports abantu bazabatu banadutekereje twajya no kwireba ariko. Kuko bareyo wongeye n'abantu bibugesera ku numupira hari hafi muri kariya kantuza. Na stade bakizakira rero. Ntizakira ko faza rero yakira. Hari akantu Kenneth yavuze wenda ne. Ariko ikintu cyiza ni ukuba abafana akabaha ubwasisi. Ubwo ni byiza. Ni akantu keza. Tuzabigaruka aho turi kuvuga kuri no mukino neza. Sejo se.